Ashize imbaraga zose mu gusenya Minembwe, kandi nta birombe by'amabuye y'agaciro bibarizwayo, nta mihanda cyangwa se ibikorwa remezo bifitiye leta umumaro bibayo, ni ikigaragaza ko intego bafite ari ukurimbura ubwoko. Bavandimwe dusangiye byose, dusangiye gupfa, dusangiye kubaho, ndetse dusangiye na kazoza. Nifuje kubagezaho ubu butumwa muri iki gihe tugarijwe n'intambara twashowemwo n'uwagombaga kuturinda. Ndavuga leta ya Kongo. Ntibishidikanywa ubwicanyi budukorerwa kuva mu kwezi kwa kane kw'ibihumbi 2017 buri mu mugambi wo kurandura ubwoko bwacu ndetse n'abatutsi muri rusange mu burasirazuba bwa Kongo. Tugendeye ku byo tubona, biragaragara ko leta ya Kongo n'iy'u Burundi ziyemeje kudutsembaho, zitabishobora abarokotse ubwo bwicanyi bakangazwa, bityo bagatakaza gakondo yabo, bakanangazwa bajyanwa mu mahanga, bakabuzwa uburenganzira bwabo bw'ibanze. Uyu mugambi nubwo bawugeze kure kandi bawushoyemo imbaraga nyinshi, ndagira ngo mbizeze ko batazawugeraho. Ibi ariko birasaba ko duhaguruka tukirwanaho nk'uko twahoze twirwanaho, tukishakamwo imbaraga binyuze mu gusigasira ubumwe bwacu. Murabizi mwese ko ahantu hari hasigaye abatutsi bagituye muri gakondo yabo mu burasirazuba bwa Kongo ari iwacu i Murenge. Ahandi babaga ariho Masisi na Rucuru cyane cyane, barishwe, abasigaye barangazwa, kimwe n'abavandimwe babo b'abanyamurenge bacitse ku icumu. Abangajwe nibo banyanyagijwe mu nkambi z'impunzi hirya no hino mu bihugu duhana imbibi mu karere, ariko kandi n'abandi bimuriwe ku isi mu mahanga. Kuba leta n'abambari bayo barashize imbaraga zose mu gusenya
Minembwe kandi nta birombe by'amabuye y'agaciro bibarizwayo, nta mihanda cyangwa se ibikorwa remezo bifitiye leta umumaro bibayo, ni ikigaragaza ko intego bafite ari ukurimbura ubwoko. Mu magambo make, leta za Kongo n'u Burundi zikomeje jenoside y'abatutsi mu burasirazuba bwa Kongo, babaziza gusa uko baremwe, kimwe n'uko byagenze mu Rwanda mu 1994. Nk'uko byamye, umuti nta wundi uretse kwirwanaho. Igisubizo cyo kubaho kwacu cyangwa impamvu yo gushira kwacu byose biri mu maboko yacu. Uyu munsi ndashaka kubabwira ko ntabwo ari mu maboko y'undi uwo ari we wese tuzakirira. N'ubundi ngo akimuhana kaza imvura ihise. Turi ubwoko bugari, twarabyaye, dufite ubushobozi, dufite abahungu n'abakobwa benshi, kandi iriya niyo gakondo yacu. Nta yindi dutegereje, nta n'iyindi tuzabona. Nimuhaguruke rero duharanire kubaho kwacu. Muhaguruke tuje iwacu, dutabare kandi turinde gakondo yacu. Iyo gakondo tuyikesha abasogokuruza, nico gihugu cyonyine twarazwe, kandi kuba barakituraze baduhaye na responsabilité yo kugicunga no kukirinda kugeza tugisigiye n'abana bacu n'abuzukuru bacu. Nubwo umwanzi ari mu marembo ya Minembwe, haracyari imbaraga muri twe zo kumutsinda, kandi kumutsinda bidasubirwaho. Tureke kurebera, tuve mu kubaririza amakuru, tuje iwacu, twihesha agaciro umwanzi ashaka kutwambura. Kubera ko turwanira ukuri, tuzatsinda. Nta mbaraga zibaho zatsinda umuntu ufite ukuri. Ari naco gisobanura impamvu umwanzi yananiwe kwigarurira Minembwe kandi yarashizemo imbaraga z'umurengera. Aho muherereye mwese mwumviye impamagazi, General Sematama Charles na bagenzi be bafatikanyije urugamba baradutegereje ngo twiheshe ishema, twisubize ubusugire, twihesha agaciro, umwanzi ntatwivuge hejuru. Harakabaho umurenge wacu, harakabaho Kongo yubahiriza uburenganzira bw'abaturage bose. Murakoze. Somebody